Nari mfite ikibazo cy'ubukwe Gwino maranye igihe tereta umukobwa wa mbere aranyanga, tereta wa kabiri aranyanga, uwa gatatu tuza kumvikana kandi mutegura muri vide nta mafaranga, ariko ngo Imana ize kunsubiza ingirira neza. Yego Amen, haleluya. Amabandi ntimunacegamira batamba muzimwe mwongera kandi muduza amaboko. Yo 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 yo. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe neza. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Haleluya, haleluya. Nari mfite ikibazo cy'ubukwe Gwino maranye igihe tereta umukobwa wa mbere aranyanga, tereta wa kabiri aranyanga, uwa gatatu tuza kumvikana kandi mutegura muri vide nta mafaranga, ariko ngo Imana ize kunsubiza ingirira neza. Yego Amen, haleluya. Impano mafaranga nakuye mu madolari, apana inka mu madolari. Mu madolari. Ibibazo ufite none niyo uhamya bwawe bw'ejo. Haleluya, haleluya. Oh, ntabwo nabivuga ngo mbyandike, ntabwo bishoboka. Tugiye kubivugira mu birenge. mu birenge Ngaho muri uririmba indirimbo imwe uvuga ngo cyangwa inyoni zarorotse. Mbese inyoni zarororotse mu kirere n'amafi yo mu nyanja muri Tanganyika nangwa arororoka. Hanyuma baje kuvuga mbese mwibaza ko mbikunda kuruta umuntu. Haleluya, haleluya. Wibaza ko mbikunda kuruta wowe. Inyoni nimba Imana igaburira inyoni ikagaburira amafi, kansa umwana w'umuntu yaze mu isi kugira ngo amukunda amukure mu mwobo ari mu ishusho yayo. Wibaza ko ikunda inyoni kuruta wowe? Aya ni ukuri kose. Mwakira ijambo ry'Imana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sawa Inje wa undi
zarororotse mu kirere, amafi yo mu nyanja yaragwiriye. Inyoni zarororotse mu kirere, amafi yo mu nyanja yaragwiriye. Wibaza ko mbikunda kurusha umuntu, bigatuma we imbere ya nshuti ze. Wibaza we mbikunda kurusha umuntu, bigatuma zaguha kongerewe guhindura umugisha ibyiza. Zaguha we kongerewe zaguha we kongerewe egeza mikro hariya zose. Chambre atarabe.
mugende kwicara. Yes. Zana kakandi gatoya. Kakabutani gatoya. Ela sampeligo sepe. Harageze ijambo.